imigabo n'imigambi rero ni imwe nk'iyo abayobozi bacu dufite n'amahirwe urusanzwe anayobora nayo na perezida donald rero urumva ko umurongo tugenderamo ni umwe ni uwo gushaka intsinzi uburyo kuyishaka arimo intsinzi ni ukureba ko twubaka ekipe ikomeye irimo competitive kuko mu rwanda ho murabona ko tumaze iminsi imyaka n'imyaka ari twe dutwara ibikombe dukeneye iyo sura kuba twayitwara hanze y'u rwanda niho twaba dufite intego tugezeho ya ntego ntibe muri rejo gusa ahubwo ibe mu rwego rwa afurika dutange isura y'u rwanda bazi rukora neza ntitugere muri ruhago usanga rero dufite intege nkeya kandi dufite ubushobozi n'ubuyobozi bushyigikira umupira w'u rwanda nk'uko uriya muyobozi wa fifa yabivuze kuba competitive rero harimo no gushyiramo ingufu cyane cyane ku rubyiruko rukiri rutoya cyane kubakira kuba n'abanyarwanda kuko nibo soko kuko nibo tugomba kubakira mboneraho gusaba abanyamakuru cyane yuko mudufashe kubaka bariya abana ku giti cyane mbona mubataka cyane bakagira ahantu ukabona basa nk'aho bangiritse bakumva ko ari aho bageze nk'uko abayobozi bacu babibabwiye ni uko turi mu nzira zo gushakisha abakinnyi haba mu gihugu haba no hanze abakinnyi badufasha kuba twagera kure muri afurika hashoboka cyane turumva mu minsi itarambiranye tuzabagezaho abakinnyi kuba dufite intego yo guhora dutsinda ni ukuvuga ko ibyo tuzagerageza rwose gushaka abakinnyi tuzagerageza gushaka abakinnyi tuzi ko badufasha kugera kuri iyo ntego twumva byanze bikunze niyo ntego dufite ntabwo twifuza kuzana umuntu uza kubesha abanyarwanda uza kubesha APR uzaza kwicara kuri bande tushe ntabwo byaba ari byo utira ingabo z'ahandi ni gake cyane hari abandi bibaho abo tuziyambaza baturusha umupira niba ngombwa tukabazana mbona turi no mu nzira yuko nabazana bigeze na kure tuzabamenyesha tuzazana abantu twumva ko badufasha kugera kuri iyo ntego yo kujya kuri muri afurika turi mu nzira nziza navuga ko turi mu nzira nziza ishimishije numva ku bwanjye navuga ko igeze almost 75% y'abakinnyi kandi kubitangaza cyangwa nk'uko kuvuga nk'uko murareba mu makipe y'i burayi ukuntu bavuga umukinnyi bikarambirana kugeza ko azasinya iyo rero numva bitaba iwacu gutegereza cyane ngo umuntu ababwire ibi yageze kuri fanali stage yo gusayininga muzabona tuzabimvayitinga.